Reka nizere ko mumeze neza cyane weekend yabagendekeye neza cyane bakunzi ba Isegonda TV aho muri hagiye hatandukanye wowe wamaze gukora subscribe reka tuvuge ngo Allah akomeza kugerere imigisha n'amahirwe muri rusange ku Bisilamu nizera ko Eid Mubarak yagenze neza cyane ku munsi wo kwa gatanu nizera ko rero byinshi byagiye bigenda neza cyane yaba muri weekend aho mwari muri dore tuje kuwa mbere uyu munsi ni tiki 24 z'ukwezi kwa kane cyangwa se mata mu Kinyarwanda 2023 tuje nk'ibisanzwe mu kiganiro Isegonda TV Sports aho tuba tugenda turebera amakuru y'imikino agiye atandukanye nabyumvishe ni wa mpungu wanyu Ivan ndamubana cyane muri byinshi bijye bitandukanye icyo usabwa ni kugenda ukora subscribe ugakora share like ndetse na comment mwakwibaza tuzi uyu munsi amakuru yacu turayahera hehe tugiye kureba mu ikipe ya Etincelles ikipe ya Etincelles yingini yo mu karere ka Rubavu muri weekend ntago byagendaga neza cyane muri championa y'u Rwanda ku munsi wa 24 umukino w'ikirarane wakinarwa wazaga kubukinwa dore ko batsindwaga n'ikipe ya Sunrise ibitego bitatu ku busa ikipe ya Sunrise itozwe n'umutoza Seninga Inosa cyangwa se Protigo Style uyu nguyu ngo arumaze iminsi igera mu ijana ataritsinda umukino umwe akaba rero yaje kwifatira ikipe ya Etincelles akitsinda ibitego bitatu byose ku busa ubu ngubu rero umutoza Bizumuremyi Radjab uyu nguyu n'umutoza w'ikipe ya Etincelles yavuze ko no kurya ari ikibazo uyu Radjab rero yatangaje ko abakinnyi be babayeho ubuzima bugoye cyane ku buryo no kubona ifunguro ari ikibazo gikomeye yabigarutse rero ku munsi kwa gatandatu ubwo nyuma yo gutsindwa n'ikipe ya Sunrise nk'uko nabivuze ibitego bitatu ku busa ku mukino w'ikirane cy'umunsi wa 24 wa shampiyona wabereye kuri Stade Gorogota hariya mu karere ka Nyagatare uyu rero agana n'itangazamakuru Bizumuremyi Radjab yavuze ko umusaruro mubi ikipe iri kubona muri iyi minsi uri guterwa n'ubuzima bubi babayeho ati ikibazo n'ubuzima bubi bari kubamo icyo twanga ni ibihano bya federasiyo byo kutitabira umukino ariko ikipe bayeho nabi cyane yongeye ku buzima bw'akarere ka Rubavu busa n'ubwabateranye muri iki gihe ku buryo butakibibona yati umupira n'amafaranga ntabwo uzi kuko n'ubw'akarere busa nkaho bwabivuyemo kandi ariwe wari umuterankunga wacu kuva twatangiye imikino yo kwishyura ntituzaho bari ibibazo byo kudahemba bikomeje kugira ingaruka zikomeye kuri Etincelles kuko mu mikino 9 iheruka gukina yatsinzemo umwe gusa ikipe y'Irubavu rero yasoje imikino ibanza iri ku mwanya wa 7/23 by'umwihariko yari itaratsindirwa mu rugo kuri Stade Umuganda kugeza ku munsi wa 23 wa shampiyona rero ikaba iri ku mwanya wa 8/37 mu mikino n'isigaye ya shampiyona iyi kipe ifitemo Police FC Mukura Victory Sport Rwaziri Bugesera ndetse na Rwamagana City ngiyo imikino Etincelles isigaje ese ubu ngubu aya mikoro macye ari kugaragara muri iyi kipe byagenda gute byagenda gute munyemere rero twikubite mu ikipe twibaze mu ikipe ya APR ndetse n'ikipe ya Police wakwibaza uti iyi kipe byagenze gute Police yatsindaga ikipe ya APR ibitego bibiri kuri kimwe muri championa ese byagenze bite ngo ikipe igitego cya gatatu cya Police FC yatsinze APR cyangwa havutse imvura umukino w'umunsi wa 23 wa shampiyona Police yakiriyemo ikanatsinda APR Football Club ibitego bibiri kimwe kubera igitego cya gatatu cy'ikipe ya Police cyanzwe ku munota wa 78 w'umukino igitego cyatsinzwe na yabivuze umupira yaracomekewe agasiga bagenzi be cyane gishimangira insinzi kuri Police mu gihe umukino wari ibitego bibiri kuri kimwe nyuma y'amasegonda make yo kwishimira iki gitego ku bakinnyi ba Police umusifuzi wa kabiri wungirije wo ku ruhande ndagije imana Peace Eric ntabwo yizamanika igitambaro mu gihe cyose habayeho kwishimira igitego nyuma y'amasegonda make umusuzo wa gatatu twagira mu kizabu Durukarim yakiriye utumwa uciye mu butumwa tubafasha mu itumanaho ko haba habayeho kurarira umusuzo wa mbere wungirije mugabo Eric ni wabwiye uwa kane ngabo nziza Jean Paul ko yabwira twagira umukiza uyo mu mukino ko habayeho kurarira twagira umukiza yaje mu murongo abaza ngabo nziza abwirwa ko habayeho kurarira ku bakinnyi ba Police bityo asifura ko igitego cyanzwe ndetse APR igomba gutereka umupira ahabera ikosa mu rubuga rwo bagatera imbere nyuma yuko habayeho kwangwa ku igitego havutse imvururu zari ziyobowe n'uruhande rwa Police rutemenyaga n'icyemezo cy'umusifuzi Captain Rutanga Eric yakankamiye umusifuzi wa kane ngabo nziza amubaza ukuntu afashe icyemezo nyamara atarahagaze mu ruhande rwari kubona neza niba koko habayeho kurarira yaba team manager narengwa Emabre n'umutoza amashami Vensa babazaga umusuzi ngabo nziza niba koko ibya sifre yabibonye neza koko habe gusatirana hagati y'abakinnyi ba Police n'umusuzi ngabo nziza gusa batoza ba Police bahabaye bahosha imvururu nyuma mu kintu umutoza amashami Vensa asobanura uburyo igitego cy'ikipe cyanzwe yavuze ko yatunguwe n'ibyabaye avuga ko ubanza hari amategeko mashya yaje atazi mu gihe PRFC ya kabiri na 53 yatakaje umwanya wa mbere Kiyovu Sport yatsinze gore ibitego bibiri kimwe iyora shampiyona na 53 mu gihe hasigaye imikino ine yonyine ese Kiyovu Sport iratwara igikombe byose nibyo dutegereje kureba
nibyo dutegereje kureba niba koko Ikiyovu Sport izatwara igikombe. Twikoze gato muri Ferwafa kugira ngo tugane ku musozo w'ikiganiro Segonda TV Sports, ariko nakubwira ko utarakora subscribe ngihageza nyaboneka uyikore, nawe kandi ugerageze tunakwamamarize mu Segonda TV. Isegonda TV turamaza ku biciro bice cyane, tukubwira ko ubu ngubu muri Together Stationer tugufitiye ibikoresho, turafotora, tugakora ama video, tugakora byinshi cyane bigiye bitandukanye. Nyarukira hano aho Isegonda TV Sport cyangwa se ku kicaro cya Isegonda TV Sport, ari naho Together Stationer ikorera hano mu karere ka Burera Ikirambo, ubundi ubashe kuba uryoherwa cyangwa se ubashe kuba wazana tukakwamamarize, cyangwa se uhamagare kuri 0785474133, uwo nguwo ubundi tugende tukwamamariza byinshi. Muri Ferwafa atiki hari umunsi Nizeyimana Mugabo Olivier yari kugenda nk'intwari, none yagiye ahunga uruhira yitwikiyeho. Ni iminsi 331 kuri Ferwafa ya Nizeyimana Olivier yavuzweho inkuru iziganjemo izisiga isura mbi, guhangana n'uwari umunyamahanga wa ye Muhire Henry, ndetse no gushyira mu majwi gukoreshwa no gukwavangirwa na Ministeri ya Sport. Ibi byose byamwerekanaga nk'umuziranenge ndetse wananijwe, gusa nk'umuyobozi hari intege nke yagaragaje mu byemezo bimwe na bimwe, none birangiye intebe yiseko ihoze mu gutangira imushuhanye cyangwa se imushuhanye asohoka muri federasiyo ayisize mu muriro, ashobora kutazagiramo uruhare rwo kuzimya. Icyo gihe hari muri nyakanga 2022 nyuma y'inteko rusange ya Ferwafa yamusabye kwirukana umunyamahanga we Muhire Henry wasinye amasezerano atwazwi n'uruganda rw'ukora ibikoresho bya siporo rwa Masita. Nizeyimana Olivier yari yafashe icyemezo cyo kwegura kubera gukora n'uwo yitaga mutsindirano, nubwo muri yo nteko nyirizina yasabye abanyamuryango bayo ko bakwihangana ikibazo bakirekera inzego zibikurikirana zikazatangaza imyanzuro ko ari bwo babona igisubizo. Nyuma y'inibwo ibibazo byagiye ibiboruhuri, hari byashyira mu majwi ko yanazaniwe no munyamabanga we, ari nabyo bituma abenshi bamubona nk'umuziranenge, ariko nawe hari ibyo atabashe gukemura nk'umuyobozi, ndetse harimo nibyo yikururiye agiye adakemuye. Mureke rero dusoreza ngaha, ibindi tuze kugaruka mu kigo mu kiganiro Isegonda TV Sport cyane mugoroba. Mukomeze munogerwe n'ibiganiro byacu, mukore subscribe umwe mutarayikora, jyahanditse Isegonda TV Sport urahitubona ikintu kigaragaza Isegonda ubukirangantego cy'Isegonda, ubundi uhitukanda kukazogera gahari tujye tubana mu biganiro byacu. Ndabakunda cyane, ciao ciao.